na money management cyangwa se ku bijyanye na n'imishahara y'abakozi. Icyo gihe byabaye ngombwa ko njyewe mvugani rero reka n'uburi nari mfite izo zo kuzikorera 2020 kandi twari turimo tuyinjiramo tugiye kuyigeramo, ndavuga ni reka ntangire nshake exit ebe niba ari ikintu nakwikorera. Icyo gihe ndabyibuka nanditse iretire ndayibika, ndavuga ni reka iretire nyibike nzayijyanira menta wanjye ari we Jado Castar umuyobozi wanjye musobanurire uko mbyumva n'ibyo nshaka ndebe ko anshyigikira. Ubwo ndabyibuka ko narayanditse ndayibika, yari iretire yo gusaba nyine guhagarika contract nari mfitanye na Radio Disney na TV 10 kugira ngo ndebe ko noneho natangira ibyanjye. Ubwo iyo retire nayijyaniye CMD cyangwa se Jado Castal tariki 28 z'ukwezi kwa 12/2019. Ndabyibuka narayimutwere nka saa yine anyicaza muri ofisi arambwira ati se yago ibi bintu wabitekerejeho, ndabwira CMD nabitekerejeho ndumva ashaka kujya kwikorera. Arambwira ati wabitekerejeho ko wari uri mu bihe byiza abantu bagukunda ikiganiro cye gikunzwe umaze guhostinga abastari batandukanye utangiye no kubona ku mafaranga ubukweri wabitekerejeho, nambwira rero CMD nabitekerejeho pe kuko ndabyuka ko yansubirishamo inshuro eshatu. Arambwira ati rero amahirwe masa ariko uri umukozi mwiza. Iryo jambo narimbwiye ari no mu magambo, iryo jambo riri mu magambo nibuka y'umumaro yamfashije njyewe. Arambwira ati uri umukozi mwiza aho ugiye nugenda ntibikunde uzagaruke hano, hano ni mu rugo tuzaguha akazi nta kibazo. Ndamushimira cyane icyo gihe ndamubwira CMD rero ntago nzagaruka ahubwo nzagaruka nje gutanga contribution ariko ngiye guhatana mpaka. Nuko namubwiye arambwira ati I like your spirit, nkunda energy zawe, ewana courage. Ubwo nahise nshomoka nta nubwo byari meze neza. Icyo gihe ndabyibuka ko nta n'amafaranga nari mfite kubera ibyo nababwiye nyine by'ukuntu bitari bimeze neza kandi ibintu byumvikana. Ikigo gishobora kugera muri crise, ikigo gishobora kugera mu bihe byiza. I don't blame anybody hano kuri ino ngingo. So ubwo naracomotse ndabyibuka ko kuri konti yanjye nari mfiteho amafaranga 200,000 kandi icyo gihe nagombaga gushaka kamera na mikro. Ndabyuka ari umujene nago wabyibuka ariko ino space naramuka yumvise azabyibuka. Asigaye yibera muri Amerika yitwa Manzi, ndishuwa ko ibi bintu atabyibuka ariko nyenda byibuka. Yaragiye kujya muri Amerika afite agakamera, yarafite body ya Canon arimo ashaka kuyigurisha, ayigurisha 600,000 kandi njyana nifite 200,000. Nahise mpamagara umugabo w'inshuti yanjye ndamubwira se man wamfashije iyi kamera ntincike. Ahita ambwira ati ntago nanjye meze neza ariko ejo nakubonera nk'200,000. Ndabyuka yampaye 200 nongera ku 200,000 nari mfite biba 400. Uwo mujene witwa Manzi ubu ni umu DJ mushimire cyane, iyi space ishobora kumugeraho mushimire cyane. We ntago yari azi ibyo bintu nanubwo azi ko foundation yanjye yo gutangira ngo TV show yayigizemo uruhare. Ubwo icyo ninje namwe rero Manzi njye nabonye 400,000 wamfashije ukahama kamera none njyewe ko nzayaguha ayandi. Arambwira ati wapi ubu ngubu ubwo hari umuntu umbwiye ko ayishaka ngiye kuyimutwarira. Ubwo nahise nongera mpamagara Graf rero wa wundi wampaye 180,000 byo kujya muri ghetto. Ndamubwira rero ndabura 200,000 ngo mbone kamera natangiye kwikorera. Kuwe namubwiye ko natangiye kwikorera kandi nari ntaratangira. Ati watangiye kwikorera ni fresh sana natangiye kwikorera. Aratangara kandi nari ntaratangira kwikorera. Ahita ankubita 300,000 njye namubwiye ko nshaka 200,000 ankubita 300,000. Ubwo nahise rero nishyura iyo body iyo kamera nyine mitangura n'akamikoro kamwe k'umugozi abantu bazi ntangira ya TV show. Natangiranye mikoro y'umugozi iriho flyer nyine show. Icyo gihe rero ya TV show yari yarabayeho, hari abantu nabonye bavuga ngo nibo batanze igitekerezo ngo cyo gushinga ya TV show. Ya TV show yabayeho 2016 nkora muri Goodrich TV, mugende murebe muri about kuri cha no murahita mubibona. Nibwo yabayeho nashyizeho n'ibiganiro by'abahanzi bo muri Uganda ba Wiki Benda ba Fie kera nkikora kuri Goodrich TV. Ubwo icyo gihe ya TV show yari iriho nari narayise ya TV show gutyo nyine na video dusanzwe utwo nakoresheje abahanzi iki nkadushyiraho. Ubwo yo yari iriho yari isanzwe n'ubundi iriho none ndavuga ati ariko iyi ya TV show ngiye gutangira kuyizura. Ubwo arakaba nasimbutse nkiri muri Radio DC hari utuganiro najyaga nkora ku ruhande nkadushyira kuri ya TV show
kuko nimujya kureba hari content muri bubone yitwa Memoloka, nakoranaga n'umuntu witwa Jerome Mushimire cyane cyo giyakoraga muri Radio 10, uyu munsi n'umuyobozi wa Ishusho TV. Jerome Mugabo Mushimire cyane ari mu bantu bagize uruhare rukomeye cyane mu bintu nakoze n'uyu munsi nkikora. Ubwo icyo gihe Jerome Mugabo twahimbye content yitwa Memoloka. Iyo memo bivuze memories, loka ni locked. Nukuvuga ngo twafataga umuhanzi tukamubaza indirimbo we kuri we afata nk'indirimbo y'ibihe byose, iyo ndirimbo tukayidescribinga tukamusobanuza mwayikoreye he, none se iyi myenda wari wambaye utuntu ngutwo. Nimugiye murasanga episode ya Bruce Melody, musanga episode ya Quincha. Ibyo ndimo kubabwira birahari, biri hariya, kandi twakoraga utuntu twiza njye na Mugabo Jerome Mushimire. Ubwo icyo gihe rero mwibuke nakoraga muri Radio 10 ariko Yago TV show iraho nyishyiraho udukontenti, ndabyuka ko hari amakontenti nashyiragaho ewana. N'ubuyobozi ntiturebane, bavuga bati ibi ni iby'ubuyobozi ntabwo ari ibyawe, ni iby'ikigo, ntabwo ugomba kubishyira kuri channel yawe. Hari naho bagendaga bankuduhano bakaba bankata ku mushahara kubera ko nashyizeho ibiganiro nk'ikiganiro cya Rude Boy kiri kuri channel yanjye, kandi cyari cyagombaga kuba iki kigo. Ikiganiro nakoranye na Chameleone Palace na Wizo nacyo kiriho, ikiganiro nakoranye na Kanyombya nacyo kiri kuri Yago TV show, kandi nabaga nakoresheje ibikoresho by'ikigo. Ariko icyo gihe naravugaga ati reka nushyireho, kuko byabaga byatambutse kuri televiziyo na radio, kandi icyo gihe channel ya Radio 10 yari itaratangira gukora. Nkavuga se birangirika nkaba mbishyizeho kuri Yago TV show. So ubwo nasezeye izo tariki nababwiye guhera ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere 2020. Ndabyibuka ko nagiye gusenga njyewe ngirangira iyo umwaka urimo kurangira, ngira ibihe igihe na ni promise nahaye Imana. Iyo umwaka ugiye kurangira urangira ndi mu rusengero, umwaka ukanatangira ndi mu rusengero. So icyo gihe ndabyibuka ko nagiye gusenga ari tariki 31 turi bugere ku itariki ya mbere z'ukwa mbere 2020. Ya vision veni muyibuke, urumva? Ubwo mukunda gusenga rero izo tariki nahise mbwira Imana, ndabwira Mana rero ngiye kwataka ikibuga, ngiye kwikorera, uzambe hafi. Ubwo icyo gihe body kamera nari nyifite, mfite na kamikro. Tariki ya mbere ndabyibuka bwakeye nyine navuye no gusenga, nahise ugurumva abahanzi bose nafashije kuri nyiri kuri Radio 10, nta muhanzi n'umwe nishyuje, nta muhanzi n'umwe wigize umpa amafaranga ngo nanayemere. Hari n'abayamaga sinyafate. Urugero natanga rw'abantu bagiye wenda bampa amafaranga yo kujya mu promoting muziki sinyafate. Natanga mu rugero rw'umuntu witwa Badrama icyo gihe yari afite The Man shyushye cyane. Ndabwirwa ko yigeze kumbwira ati yago hano mfite amafaranga ariko ndagira ngo mfashe abahanzi banjye muziki. Ndabwirwa ngiye ibintu ndimo gukora rero ndimo ndabikora because of love, kubera ko mbikunze, kubera ko nshaka gushyigikira impano, kubera ko nshaka gushyigikira umuziki. Nta muhanzi n'umwe wo mu gihugu cy'u Rwanda, ibi ngibi ndabivuga nshize amanga, nta muhanzi n'umwe mu gihugu cy'u Rwanda nigize nsaba amafaranga, nta n'umunyamahanga nigize nsaba amafaranga, nta n'umujene n'umwe nigize nsaba ikiguzi kugira ngo muhostinge. Abahanzi bo barabizi, abo nakiriye nyikora muri Radio 10 barabizi. Byaranabatunguraga cyane bakambwira bati semani wowe ko tuguha amafaranga ukayanga, kandi ko badusaba amafaranga ibiki? Nkababwira rero ngiyewe ntago ndabo, ngiyewe ndimo ndashaka kwishyigikiriza impano zitera imbere zimenyekane, mubona amafaranga menshi nyine. Ubwo icyo gihe rero nabaye muri Radio 10, maze gusohoka rero nibwo nahise ntangira kwiruka muri ba bahanzi bose. Icyo gihe nari connected n'uwitwa Eddie Kenzo, nari connected n'uwitwa Rude Boy from Nigeria, I was connected with Dibanju, I was connected with Magnum Beats from Ghana. Abahanzi bose nari narahostinze bose nasigaranaga nimero zabo, kuko twakoranaga ibiganiro bakabikunda, bagahita bavuga ati ikiganiro cyari kirenze, twafata nimero yawe ukajya udukinira imiziki yacu. Nkabwa naribi. Ubwo icyo gihe rero Rude Boy twaravuganaga, yahise ama promo abantu babizi icyo gihe, yamaye promo avuga ko akunda kureba Yago TV show. Mwibuke ko hagira atangira kuraninga, ariko ngiye nahize nshaka ama promo ba Eddie Kenzo, ba Palaso, Dr Jose Chameleone, bose nari connected nabo, bose bama ama promo avuga ko yo watch Yago TV show, ibintu nk'ibyo. Ubwo guhera tariki ya mbere kugeza tariki 10 nari ndi mu gushaka ama promo a promoting Yago TV show, kuko icyo gihe ndabyibuka nyimara gusezera kuri Radio 10 umu blogger witwa Decat na Kasuku, ndabyibuka nibo ba blogger bakomeye bari icyo gihe, bavugaga nyine ngo baratwika ku mihanda. Icyo gihe ndabyibuka ko bafashe barakoranaga cyane Kasuku na Decat, bafashe logo ya Yago TV show bahita banyuzamo imirongo ibiri itukura,
ndagara ngo muraje mubiba n'uburyo kandagara ndabyibuka ko iyo caption niko yari imeze ngo kaziruka ku musozi ariko ibyo ngibyo bikaba byaraterwaga n'iki uwitwa The Cat yaranyandikiye muri 2018 ashaka ko dukorana ngo mu kitwa Miss Rwanda kuko icyo gihe yarafite abanyamakuru ahemba ku kwezi aranyandikira arambwira ngo nabonye ufite access muri Miss Rwanda ndashaka dukorane ndashaka kuzajya umpa makuru ndamubwira rero umujene nabonye uvuga ibintu biri negative ntago njye nkorana n'abantu bari negative ngiyewe ntabwo nzigera sambwira ati warwana we ngiye kugukubita gakoni kunda ngiye kugutsibura kubera ko abandi banyamakuru bose baranyubaha none wowe uzamuye intugo nahise mubwira ngo I will never need down for you and nzakomeza gutera imbere nuko namubwiye nawe sinshobora gukora ibintu bibi kubera ko wanyishyuye cyangwa wampaye amafaranga guhera icyo gihe arandwanya guhera 2018 2019 2020 ntangiye yago TV show ati birarangiye ngo yagiye kwandagara ubwo ikintu cyahise kiba rero ayo mapromo uko nayabonaga nahitaganya posting ibana rude boy chameleon palaso Knowless Butera Clema urban boys safi abahanzi benshi bakomeye abaraperi abaririmbyi bose bankubita mapromo nkajya nyakubita hariya kuri Instagram yanjye gihe Instagram yanjye yitwaga ya go for real nkajya nyashyiraho ibana mbona harahiye mbona abantu barabikunze avuga ati can't wait kubona ikiganiro cya mbere tariki 17 z'ukwezi kwa mbere 2020 nibwo nashyize ikiganiro cya mbere kuri Yago TV show noneho nemye ntavuga ngo baragikuraho kubera ngo rero ikigo baraza kuvuga ngo ni iby'abandi ngo nagize nibwo bwa mbere nakoze ikiganiro ndagikora from zero ndavuga iki ni ikiganiro kigiye gutambuka kuri Yago TV show icyo kiganiro rushaka kubaza ngo ni cyane mugende mu biremo urabibona njye amatariki y'ingenzi mba nyibuka ni ikiganiro cy'umusore witwa Bitray icyo gihe Bitray yaravuye mu kitwa King Green Fairy yaravuye muri management yitwa Green Fairy icyo gihe bari bashkwanye imbona yibana biri ku mihanda hano hose bavuga ngo yatandukanye ngo nango na gengi ngo bushari ngo kinya trap ibintu nibyo kubera ko nari naramuhostinze kuko ni nge munyamakuru wahaye ikiganiro cya mbere bushari Bitray n'uwitwa Slim Drip cyangwa se Gatonyanga abo bajene bihirinze kuva zamani ko nge nabazanye muri radio disi kiganiro murakibona kiriho mugende mure kuri Yago TV show ndumva kiriho nimutakibona kuri Yago TV show murakibona kuri channel ya radio disi na TV 10 ni bari bafite indimbo yitwa nitwebwe se nitwebwe nizwebe nene ejo genda bahostinga Bitray tariki 17 nsohora ikiganiro cye ari nacyo kiganiro cya mbere cyagiye kuri Yago TV show nka channel iri independent ikorwaho nanjye mwibuke ko hari ababloga babiri nababwiye bari bavuze ngo ngiye kwandagara ebana guheri uwo munsi movement itabaho ibiganiro byinshi ko ngiye nababwiye yongoze ikintu nyikora maximumly nago nyasondeka ako nyasondeka nge nago nyasondeka nge ndi big energy I'm telling you big energy aba big energy nababonye hano big up on yourself big up on yourself big up on yourself big energy pondede big energy ehe ehe aba big energy muko wapi eh big up on yourself maximum respect njewe I'm a big energy since day one ubwo icyo gihe rero nahise nataka ikibuga maze kwataka ikibuga papa mu kwezi kwa karindwi nari maze kwakira ishimwe rya YouTube ryo kuzuza 100,000 kuri YouTube iyo silver button ya YouTube nayibonye mu mezi arindwi n'ubu ngubu ndayibitse nta hantu hamwe nigeze nyipostinga nta hantu hamwe nigeze nyerekana kubera iki ubwo icyo gihe hahise hazamo ikintu bita COVID nari nateguye igitaramo cyo kulonchinga Yago TV show nganashimira abantu batumye twuzuza 100,000 bakaduha silver button noneho covid bitejemo nari namaze kwishyura Serena Hotel nari natumije Rude Boy wo muri Peace Square bibabirahiye babigwe mu mazi Serena Hotel bambe mbashimire bansubije amafaranga ubwo Rude Boy nari naramwishyura nawe ahita avuga mitamubwira ibintu byabaye arambwira ati nari ndabibona rero ubwo ngubwo reka tubisubike tubishyira ikindi gihe ubwo nahise ngira gute nahise ngiye nkomeza movement yo gukora ibiganiro n'ubundi
ndakomeza ndataka 2020 narangira 2021 ntangira kugirirwa icyizere n'abantu batandukanye kubera imibarize yanjye kubera vibe kubera energy ni ntangira gukora ibiganiro by'abaministers ndabyuka ko na hostinze minister Mimosa mushimire cyane ari mu ba ministri banyumvise banega amatwi bampa ikiganiro cyiza cyane bamporiki ampa ikiganiro cyiza cyane nawe mushimire cyane ndetse n'abandi batandukanye icyo gihe ndabyuka ko na Kate Bashabe nibwo ngira ngo yampa ikiganiro ko yarampamagara nambwira ati mfite gahunda ndimo ariko nabonye ukora ibiganiro byiza nabonye ugira vibe uzaze tukagenda dukora ikiganiro gutyo nibwo natangiye kujya nkora ibiganiro noneho binini abantu barabikunda cyane ariko mwibuke ko nge ninjira kuri YouTube hari abandi ba YouTubers bari bahari ebandi cyo giye rero urugamba rwese runatangira bakabona ukuntu hashya ewana ntangira kumva ibintu ibirego nkaho ibiki ngo ndi umushumba ngo ndi umukonyine ngo ndagashumba ko mu mutara ako kaka kakana kaje jo bundi uko mu mutarango uyu mushumba ngo naga konyine ibintu nk'ibyo nyine ebantu harassment itabaho discrimination itabaho ariko ngiye kuko navuga gati ah ndi mu gihugu gifite amahoro gifite n'umutekano reka ngomeze nataka ikibuga ndakomeza ndakora 2021 ndabyuka ko niwo mwaka nshobora kuba narakoze n'ibintu byinshi cyane nibwo nakoreye ubukwe ngira ngo isa new boy niba ntibeshye ubukwe bwa isa new boy bwanwe amafaranga atari make buriya kuko nagiye mu cyari wabo mbakoresha ikiganiro isa new boy yavuga ijambo numva rirambabaje yaravuga ati iyo ngiye guhura kwa data bukwe hari giye data bukwe duhurira mu mwana ngahita nihisha ahita mwipa iryo jambo ryarambabaje kandi icyo gihe byari bimeze fresh njyewe iyo mfite ndasangira ubwo nahise mbwira ati ariko uwagukorera ubukwe isa reka dukore ubukwe wane kuko we yumvaga bitabaho yumvaga bitanakunda yumvaga bitazanashoboka ariko byaje gushoboka hanyuma ubukwe turabukora ndabyuka ko 2021 tujya muri 2022 nakozemo ibintu byinshi ibiganiro byinshi ni nabwo natangiye kugirirwa urwango rwinshi n'abantu bo muri social media ewana bamwe batangira kujya bavuga ko cana atari yanjye ari ya Clement Nanoresi abandi batangira kujya bavuga ko ndi umushumba ndi umukonyine ngomba kuzima bagomba kunaniza abandi batangira kujya babuza abatumirwa kuzi wanjye ndabyibuka ko 2022 ko mu kwezi kwa kangahe nahuye n'abahanzi barenga nk'abangahe ndabavuga hano rwose ntacyo bitwaye kuko n'abana beza uwitwa Amajide Black turahura Amajide Black ntambwira ati ariko wa mujene we upfa ikina runaka ati iyo ngiye mu biganiro iwe iyo ni YouTube imwe mu ma YouTube akomeye hano mu Rwanda ati iyo ngiye kwa runaka kucyambwira ngo twabanye muri gumaguma ngo nago nkwiye kujya gukora ikiganiro n'umwana nka yago ngo ntabanjiwe wow ndavuga hehe nuko nkuko bimeze urumva nge nabyo narinzi ari igisekera mwanzi ngewe naje niviriye mu mata niviriye mu nka numva gahunda ari yo gukora ntago nge numvaga ko umuntu ashobora kukuziza gukora ibyo bintu nago nabitekerezaga numvaga umuntu ashobora kugwanga kubera ko wamuhemukiye wamuvuze wamukoreye ikintu kibi ntago numvaga ko umuntu ashobora kukwanga kubera kukora cyane so abantu bari nari kuri no space babimenye hari igihe umuntu akwanga kubera kukora neza hari igihe umuntu akwanga kubera gukora ibintu abona ngira ngo atashobora hari igihe umuntu akwanga kubera ko ugira neza hari igihe umuntu akwanga kubera ko ubwo ubuzima burakomeza nkomeza guhatana noneho igihe kiragera aba YouTubers baba benshi barwanya Yago TV show ndavuga se ibi ni ibiki noneho ngo icyo gihe nakoraga ibiganiro bikarebwa sana imana mugiye kureba ibiganiro nakoraga muri 2021 2022 biri mu biganiro uyu munsi bigifite views zo hejuru ibihumbi 900 ibihumbi 800 ibihumbi 600 500 700 800 by the way abo bantu ni benshi cyane niyo byaba ari ibihumbi 100 cyangwa 50 hari ukuntu Google ibibara ntabwo ari abantu 50,000 biba byarebye ahubwo ni emails 50,000 Google iba yabaruye birashoboka ko ikiganiro kiba kimaze kurebwa rero n'ibihumbi nk'ijana abantu baba babona gifite 100,000 birashoboka ko kiba kimaze kurebwa na 10,000,000 z'abantu kuko abantu bashobora gufungura ikiganiro ari famiye y'abantu 10 ariko Google yo ibara single one email babara single email urumva rero cyo gihe rero habyari bimeze neza ndimo guhindurira abantu ubuzima nabo n'umuntu babaye kamufasha ingero zirahari ari umujene mwabonye ku ngorofani twaramufashije kampani imuha moto
ubuzima burahinduka. Hari abamama nagiye nsanga ku muhanda benshi bacuruza udutaro nkabafasha bikagenda neza. Dufite ingero n'uyu munsi hari umumama uri hano Kabeza wacuruzaga agataro, ariko uyu munsi afite depo y'amakara. Mugende murebe ikiganiro twamukoresheje, kuko ibiganiro twe ducisha kuri Yago TV Show ntabwo ari ibiganiro bibeshye. Abantu bari kuri no space, ndagira ngo mbahe garanti y'iki kintu kabisa. Nta munsi n'umwe ndakora ikiganiro ndimo kubeshya abantu, wenda ngo nze ngo mvuge ngo ngiye kubeshya ngo ko twagufashije kandi tutagufashije. Oya, uwo muvumo ntago nawukorera. Ngiye ibintu byose nkora nkorera umugisha, ntago nkorera umuvumo. Ubu icyo gihe rero nakoraga ibintu byinshi, mfasha abantu benshi, mpindura ubuzima byose, ngira ngo biri mu byatumaga ngira ngo abo ba YouTubers babirwanya nyine kuri icyo gihe batangira kundwanya, batangira kuvuga ko cana atari yanjye, ibirego biba byinshi kuri YouTube icyo gihe, ariko ntabwo byari bikabije cyane. Icyo gihe rero nanjye naje kugira gutya, abantu ndavuga kababaje ne ko bakomeje kunyataka cyane. Uwashyiramo akarokete nkareba ukuntu bimera, mba nkanjijemo akarokete. Akaroketi na gato. Akarokete ni kwa kundi nikoraga ngutu live, abantu bandwanya nkavuga ati ariko muranshaka wiki, nanjye nkaba nagira gute, nkaba naboherezaho utuntu tw'udusasu duke duke twa tuve muri AK-47, nabo nkababwira ariko kuki murimo kundwanya? VP muranshaka wiki ko ndimo kwikorera, muranshaka wiki? Icyo Oh, sorry, nari ngiye kuzamura umuntu, ndibeshye, ndakumutinga. Go ahead, sorry about that. Okay. Hanyuma icyo gihe muranyumva? Yes, turi Okay. gukumva. Icyo gihe rero byabaye ngombwa ko ayo masasu nohereje ateza ikibazo gikomeye, baduhuriza mu nama. Ndabyibuka igihe yari inama yanjye Sabe, uwitwa Chita ndetse na Emirene, baduhuriza mu nama kubera ko bari bamaze iminsi banyataka, bari bamaze iminsi bicaza abantu ku macano yabo, abantu bakaza bakansebya, bari bamaze iminsi numva bari mu mapropaganda avuga ko ngo cana atari yanjye ari ya Clement. Ndavuga se ariko abo bajene baranshaka wiki? Ubwo icyo gihe twahamagawe n'ubuyobozi buratwicaza, batubaza ibibazo, mbereka facts zanjye, basanga hari aba YouTubers bagenzi banjye bamwe na bamwe bandwanya, n'ibimenyetso natanze barabibonye, bahamagaye n'abantu ku matelefone barababaza, basanga ibyo bintu nibyo, mbereka ama message, mbereka abanyamakuru bagiye babuza abantu kuza gukorera ibiganiro iwanjye barimo uwo nguwo Sabe na Bayire nabo ngabo, bakagenda babwira abantu ngo ndi umwana ngo wejo bundi ngo nago nkwiye ngo nago nkwiye ngo kugira gute ngo gukora ibintu ngo binini ngo abantu babanye nabo muri guma guma ngo ntago bakwiye kugira gute. Icyo gihe baratwicaje abo bagabo, barabizi inama twahuriyemo, nanga facts zanjye bose bansaba imbabazi, abo ngabo bose bansaba imbabazi, ari uwo nguwo Irene nsaba imbabazi, ari uwo Saba nsaba imbabazi, kubera ko bari mu bantu bagendaga bakwirakwiza icyitwa ko ngo cano ngo Yago TV Show ngo atari iyanjye. Ubwo icyo gihe rero maze kugenda gutyo, bahise batwunga, biranarangira, akazi karakomeza. Ariko ntago uyu muntu afite umutima mubi bihinduka. Umuntu iyo afite umutima mubi, uretse kuba Yesu ari we wamuhindura, arakomeza akagira umutima mubi. Ikintu mucyumve neza, niyo mpamvu abanyarwanda bavuga ngo umuntu umuha amata akaruka amaraso. Icyo gihe ndabyibuka, baratwunze, baraduhuza, batari ko mwashyize hamwe mugakorana. N'uyu munsi nimujya kureba, hari ubumwe mujya mubona se? Hari ubumwe mubona muri mu ba YouTubers? Hari ubumwe mubona mutabeshye mwebwe? Hari ubwo mubona Denise? Hari ubumwe ujya ubona muri mu ba YouTubers? No, I don't see it. Wilson, hari ubumwe, hari ubumwe, hari Wilson, hari ubumwe ujya ubona mu ba YouTubers? Takwa Wilson ari gukazi, I don't know Okay. what's going on, ariko So, ubwo continue. icyo gihe baratwunze, bamaze kutwunga, ndashimira n'ubuyobozi bwatwunze, bamaze kutwunga, ngiye ndavuga ni ngiye gusubira mu kazi kanjye nk'ibisanzwe. Ariko abajene ntabwo bigize bahagarika kunyataka. Kuva n'uwo munsi ntabwo bigize bahagarika kunyataka. Murabizi ko bapostinze amafoto ngo ibiki ngo twiyunze ibintu nk'ibyo, ntabwo bigize bahagarika kunyataka. N'uyu munsi ndabisubiramo, bakomeje kunyataka. Either niba atari bo banyatakaga mu ku ndimi zabo, banyatakishaga abandi bantu, ugashiduka umuntu yaje gusebya izina ryanjye yicaye kuri cano yawe, kandi ubwo ngo batwunze ngo baduhuje ngo ibiki ngo dushyire hamwe. Ubumwe narabushatse ndabubura, maze kububura ndavuga rero reka nikomereza akazi nge n'ubundi aba bajene nifuje gukorana nabo neza barabyanga, reka njyewe nikomereza iki? Nikomereza akazi kanjye nk'uko nsanzwe nkakora. Nakomeje gukora akazi, ibirego biba byinshi murabizi, abo icyo bavugaga 2022
nibuka ko nababwiye tugitanya mabwira ngo I had a dream of making my own music. 2016 nagiye muri studio nsanga ngo production y'indirimbo diyo ngo ni 100,000 kandi ubwo nagiye n'amaguru mvuye mu gatenga nginyamirambo ngiye muri studio ngubwo ngezeyo kuko nari nabihishe mukuru wanjye mwibuke ko mukuru wanjye atakundaga ibi by'umuziki yashakaga ko mbu umufutbaleri ubwo byabaye ngombwa ko rero ni yibanja muri studio ngeze muri studio producer nambwira ati ni 100,000 gukora indirimbo mwibuke ko ngiye nari mfite inzozi zo kuzakora umuziki ko nakundaga umuziki kuva mu bwana bwanjye ku buryo no mu rugo barabizi ko nabo bari babizi papa na mama bari babizi bavuga ati uyu mwana n'umuntu azajya mu bintu by'umuziki azakora umuziki nzi neza ndishoba ko ababyeyi banjye ntibigeze batungurwa n'ejo bundi nari munganira nabo baje mu gitaramo bambwira bati ewa ni ibintu rwose twakubonagamo turabona ari nabyo urimo gukora ubwo tariki 11 niba ntibeshye z'ukwezi kwa 12 no kwa 12 no kwa 11 2022 nibwo nasohoye indirimbo yitwa Suwejo ariko ubwo indirimbo yitwa Suwejo nayo kugira ngo iboneke ni birebire ni ibintu birebire Suwejo ubwo mbere yuko ni nkora Suwejo hari abahanzi nandikiraga indirimbo hari abahanzi nahaga ama ideas hari abahanzi nahaga melodies hari abahanzi twaruga muri studio nkaba namukorera melody nkamuhereza icyo bita skeleton cyangwa igishinwa we akaziyandikira ibye ntago najya kuvuga indirimbo zose nanditseho hano kuko nzivuze mwakumva mwavuga ngo ndimo ndacezinga cloud so icyo gihe rero kubera ko nge nashakaga gukuza impano indimo yo kuririmba yo gukora umuziki nabikozaga gutyo nifashiriza abajene nkajya mbaye amayide nkajya mbaye indirimbo zanjye nanditse naririmbye muri studio narikodinze musana kayikunda nkahita nyimwihera kuko navugaga ni hari igihe cyanjye kizagera cyanyacyo nanjye mbikore noneho mu buryo buri professional hanyuma rero indirimbo yitwa Suwejo yakushaka umujene witwa Element yakoraga neza cyane icyo gihe rwose yaragezweho nk'uko nguko n'ubu bimeze turagenda tujya muri studio ndavuga mfite igitekerezo nshaka gukora indirimbo arambira ati ariko yago indirimbo ya mbere nagukoreye ko wayitanze ko hari abantu batabizi ko Element twakoreye indirimbo ya mbere nyihumuhanzi nziza koko yaranasohotse murayikunda ariko mutanabizi ko ari nge wari wayiririmbye ewan ubwo ngubwo arambwira ati nagukoreye indirimbo ya mbere urayitanga niyi ya kabiri ngiye gukorera urayitanga ndavuga ni wapi none ndi serious ndashaka kwinjira muri music kuko mu byiko ko nabagwe ko nari mfite inzozi zo kuzakora umuziki uko mbyumva nuko mbishaka ariko mburi ubushobozi ndavuga sasa rero ngiye kubanza nshaka ibiceri nzakora umuziki nta muntu mpagaze hejuru ngo ngubikore gutya ngugomba ngo kubigenza gutya ubwo icyo gihe ndabyibuka nagiye Element yakoraga muri Country Records hari Nyamirambo ndagenda ndamureba mpamagara Rumaga mpamagara Okama mpamagara Niyo Bosco mpamagara Nandera bose barahansanga kuri studio ndahabwira rero mfite igitekerezo hari indirimbo numva ashaka kwandika ariko ndashaka ibitekerezo bitandukanye kuko njyewe ndi umuntu utanga credits iyo umuntu hari ikintu yamfashije cyangwa yankoreye njye ntanga credits baraza baramfasha kwandika icyo genda bikoko nahavuye tumaze kubona aga chorus Suwejo njenja gukora ibiganiro nsiga barimo kwandika nsiga barimo gukompoza ama melody n'ibiki ndagenda hanyuma ubwo ngarutse mu kagoroba nibwo nasanze hari ibintu bike byabonetse duhita noneho indirimbo turayikubita irarangira indirimbo ikimara kurangira iri muri studio abajene bamwe abantu bakajya banayumva ko icyo gihe Element yasurwaga n'abahanzi batandukanye icyo gihe ewan indirimbo yitwa Suwejo abasani bajya bayumva iri muri studio nahura nabo batsira indirimbo kwirenze uzayisohora ryari ese yago ibi bintu kubera icyo bijemo ariko nge simenye impamvu yemo kumbaza gutyo ibi bintu kubera icyo bijemo ibi bintu yubirekera abahanzi yubiturekera aho bakomeza kwikorera ibiganiro ubu semane nuza mu muziki ntuzahita tukubura uzongera kudupromotinga tuntu mutwe nyine nababwira ati nta birenze mana none se nabuzwa n'iki kuba promotinga kumva ngiye nababwiye ngo nari umwana w'igiseke aramwanze nago nzu urwango mana nubwo ibi biboro byose ma mubona mukabona wenda ngo nate ngo nirwanyeho ngo natatse umuntu yo nta rwango ngira ntago nzi kugira mu nyangire ntago nzi kugambana nago ndimo kwigira mwiza hano ariko abantu tubana baranze ubwo icyo gihe ewan indirimbo yitwa Suwejo ndabyibuka yari ikiri muri studio ntarayisohora nibwo nahise ngira ikibazo cy'uburwayi
murabizi ngira ngo bamwe barabyumvise banjyanye kwa muganga ntazi n'ahantu ndi iwana nabonaga ndi ahantu kure sana noneho muranyumva turi kukumva hanyuma bangejeje mu bitaro kwa Nyirinkwaya ndabyibuka ko umuntu wa mbere mu bantu ba mbere bangezeho harimo Aline Gahongayire we yabaha ubuhamya kuko njyewe nshobora kubivuga bamwe bakavuga ngo tuba tubeshya ngo tuba dushaka attention bangejejeho babura indwara abaganga nka 12 bose baniraniyo babura indwara biba ngombwa ko bahita bansezerera amaze kunsezerera rero njye buriya kambabwizwe nta kintu ndi bubabeshye njye navuwe n'amakara hama ya makara ngo y'abantu bitwa abagorozi n'inywera makara ndaruka ngira gute abantu ibintu bibi cyane ubwo ngubwo mbasubiye mu buzima gutyo bampa mata mbasubiye mu buzima gutyo nta kinini nta miti nahawe nta bindi bintu kuko Aline Gahongayire ndabyuka niba bavuze ati ariko hari amakara nange njyanywa iyo nkameze neza iyo aya makara mwese twayashakira ngo tukayamuha tukareba uko bigenda ndabyibuka ko Aline Gahongayire niwe watumijeho ayo makara reka mushimire muri Aline Gahongayire ari mu bantu hano muri music industry dufitanye umubano abandi bantu batanazi dufitanye ubucuti abandi bantu batazi banahimba bagashyiramo ibyabo ariko Aline Gahongayire ni umuntu muzima Aline Gahongayire niwe wazanye amakara ayo makara ndayanywa bama agakombe kamwe ndakanywa mitanyira nahise nyira ndabyuka bahise bananjyana rubavu famiye yahise injyana rubavu ku mazi kuko nge nikundirana ari amazi baravuga ati reka tumujyane uyu mwana mare y'umukwezi aruhuke yongera garura kabiri abantu baza amaposti yanjye y'icyo gihe nari narashize naragiye ndananuka bitabaho ariko kubera ibyo bintu nari nangiritse mu nda ibintu bibi cyane icyo gihe mwibuke ko suweje ni muri studio na Grasok hari abantu nagiye nkora mara bivuga bavuga ati nge nazizi indirimbo yitwa suweje ibintu byose mwabonye byaje nyuma yuko ntangiye umuziki byose nazizi indirimbo yitwa suwejo burase natinya kubabwira kino kintu umva sinatinya kubabwira kino kintu bura suweje iri mu ndirimbo zanjye mwebwe mukunda ariko irandirimbo nge ntago nyikunda pe mumbabarire ni yanjye ni yanyu murayikunda murayumva ifite na views nyinshi ariko ntago nyikunda ni nayo mpamvu ntigeze nsubira no kongera oya ntabwo nyikunda kabisa umva kandi buri muhanzi abafite indirimbo abantu benshi baba bakunda ariko ugasanga we ntago ayikunda kubera iki kubera story iba yaraje kubera indirimbo mana kuko indirimbo yitwa suwejo mbere yuko isohoka ibintu byambayeho byo byonyine ubwabyo none nyuma yuko isohotse abahanzi bose bari bayipostinze aba promoters bose indirimbo nziza ariko nyuma yuko iyo ndirimbo isohotse ikaba hit igihugu cyose hanze y'u Rwanda Uganda Kenya Tanzania Canada abanyarwanda bari barayikunda abanyana bari muri Amerika barayikunda bro icyo gihe rero nibwo urugendo rusharira rwari rutangiye ku buzima bwanjye icyo gihe urugendo rusharira rwahise rutangira ndabyibuka ko indirimbo yitwa suwejo narayisohoye irandimbanwe n'amafaranga menshi iri mu ndirimbo zantwaye amafaranga menshi ariko indirimbo imaze gusohoka ewana amateleviziyo si ugukina abahanzi bose barapostinga indirimbo ya kabiri rero uyu nguyu agiye gufatanya ibintu bibiri ntabwo bizakunda uyu nguyu agiye arashaka kumera nkatwe arashaka adutwaye umugati agiye kudutwara ibitaramo ariko kuva suweje usohotse hari ibitaramo mwigizemo ubona n'abatwayera sinikoreye igitaramo cyanjye kimwe cyonyine Camp Kigali hari ahandi hantu mwigizemo mbona kuri fly ko mwarimu yaramaze kunsibira amayira mukabwira aba promoters ko nashobotse mukabwira aba promoters ngo ko niyemera ngo nkorere amafaranga menshi ngo nibakanya approachinge hari ibintu byinshi buriya ntaravuga ariko igihe kizagera mbivuge mbavuge no mu mazina mvuge ni wowe wansi byamayira gutya nejo bundi hari abansi byamayira mnagombaga ni byinshi nababwira reka nikomereze suweje rasohotse nyuma ya suwejo nasohoye indirimbo yitwa rata ni indirimbo nashutingiye BJ ni indirimbo yakozwe n'uwitwa The Major mu buryo bw'amajwi hanyuma video ikorwa na John Erari mbashimire bose ari The Major ndetse na John Erari twakoranye neza The Major naramwishyuye ankorera indirimbo neza nkuko nabishakaga John Erari mu Burundi nawe ankorera video nkuko nabishakaga abo bose twakoranye neza shimire na Niyo Bosco
wamfashije kuri ino ndirimbo yitwa Rata. Buriya niyo Bosco album yanjye ya mbere yayikozeho nka mirongo itandatu ku ijana kabisa. Album yanjye ya mbere yitwa Suwejo niyo Bosco yayikozeho 60%. Mushimire cyane, Imana imuhe umugisha. Niyo Bosco, wherever you are, may God bless you. May God bless you more, may God bless you more hits, may God bless you, man. Imana ikumere umugisha. Njyewe nababwiye ko ntanga credits. Iyo umuntu hari ikintu yamfashije, ntago mbishyira inyuma y'amarido cyangwa ngo inyuma ye, oya, ndashima. Hanyuma indirimbo yitwa Rata isohotse, murabyibuka mwese, murabizi, bahise bavuga ngo arasamira, arajwigira, ibirego bihita biba byinshi byinshi byinshi. Ngaho yateye amada, ngaho anywa urumogi, ngaho ibiyobyabwenge biramwishe, ngaho. Ibyo byose nibwo byahise bibaho, batangira kuvuga ko njwigira, ngo ntabwo ndirimba. Ariko umuntu yaba ajwigira indirimbo ikagira 170,000 na mugende murebe indirimbo yitwa Rata. Indirimbo yitwa Rata ifite ibihumbi magana kandeve, ifite ibihumbi magana arindwi, ifite ibihumbi magana arindwi na 18 mu mwaka umwe. Uzaza utangira umuziki witugira tugira zino views ja, urumva? Ndakomeza nyuma y'indirimbo yitwa Rata, nasohoye indirimbo yitwa Siswing. Nayishutingiye Congo, hari yigoma niho nakoreye amashusho y'indirimbo yitwa Siswing. Indirimbo nayo yanwa amafaranga atari makeya. Nyuma yaho nahise nsohora iyitwa Gutera. Nasohoye indirimbo nyinshi, by the way, ku buryo nyine byarabarenze, birabarenga, baravuga bati uyu muntu se agiye kudukura ku mugati. Nibwo ibirego byose byatangiye, mwabonye byose muzi, iby'abagore nateye amada nkabihakana, iby'abana nabyaye ku mihanda nkabihakana, iby'ibiyobyabwenge, ibyo kugira gute. Ubu rero igisigaye ndumva iby'ingenzi mbiciyemo, ibisigaye ni mwego wo kumbaza. Wenda mukambaza ati aha byagenze gute cyangwa ibi byarimeze gute, ariko iby'ingenzi ni ibyo ngibyo kugeraho noneho. Ngiye navuze se nakoze iki Imana, ko nje nageze igihe nkajya nibaza ko se nakoze iki. Nuko nibazaga ko nageze igihe nkajya nibaza ndimo ndazira umuziki gusa cyangwa hari ibindi bintu nakoze nge ntazi nshobora kuzira. Icyo kibazo nagezeho ndakibaza, ndavuga se ibi bintu ni ibiki birimo kumbaho kweri, nacumuye iki gituma abantu baza bakishyira hamwe. Kuko ndabyibuka ko kimwe mu bintu bahise bakora indirimbo yitwa Suweje imaze gusohoka, bahise bishyira hamwe. Mwabonye ikiganiro nakoranye na Sky ejo bundi, avuga ati bishyize hamwe, baravuga bati uyu mujene ni umukonyine ava Uganda. By the way, reka mbabwire kino kintu, hari abantu hano muri showbiz hano mu Rwanda batamfata nk'umunyarwanda. Mubanze mwumve kino kintu, data yitwa Ruhana Mirindi Buzo Francis, mama yitwa Mukandanga Yuliana. Hari abantu mu kitwa showbiz hano mu Rwanda bavuze ngo ndi umugande, kuko ari akagande kariya, akagande kavuye Uganda kariya. Mwaranabumvise ejo bundi bakora ama space abitwa ba Godfather bavuga ko abantu bavuye Uganda ngo turi abagome. Imagine aho umuntu yifataga banga abantu twavuye Uganda ngo muri abagome, ngo muri iki, ngo muri iki. Icyo gihe bahise bavuga bati uyu muntu ntabwo agomba kutuzamukana, ntabwo agomba kugera aho ashaka, mureke tumubuze amahoro, mureke tumubuze amahwemo. Ntabwo agomba, ntibikunda, ntabwo agomba kuzamuka mu kintu bita music. Ntabwo ubwo icyo gihe ndabyibuka njya gusohora umuziki y'abana mu biganiro nari hejuru, muri ibiganiro byiza abantu bakabikunda, nsohoye na Suweje abantu barayikunda. Wow, abantu bahita bavuga ati se birakunda, se birakunda ko umuntu yakora umuziki akawukora neza, yakora n'ibiganiro akabikora neza. Cya bindi za mentalite zipfuye, za mentalite z'ubugoryi z'abantu tubana hano umunsi ku wundi, baba bavuga ngo ubusengura akora ibintu bibiri bikunde. Why? Niba uri umunebwe ukaba udashobora kuba wakora ibiganiro ngo naririmbe, njyewe nkaba nakora ibiganiro nka naririmba, ukwiye kubinshyigikiramo more than kunyica. Urumva? Rero kubera ko njye ndi umukozi, njye nikundira gukora, nikundira akazi, ntabwo nita ngo none se ngo barabibona gute, ngo ubuse ngo biragenda gute. Kuko na tageti nari mfite tageti yo kujya nsohora imiziki ukwayo kuri cano yayo, nkasohora n'ibiganiro. Ubwo rero nibwo ibirego byose byari bitangira, batangira kunshyiraho ibintu bibi, abanyarwanda barabanyangisha. Kuko bari gahunda bari bafite, mission bari bafite yari yo kugira ngo abanyarwanda banyange, bumve ko ndi umuntu mubi, bumve ko nashobotse, bumve ko ntari umuntu ukwiye kumvwa, bumve. Icyo gihe rero byagombaga kugenda gutyo,
ibana barandwanya cyane cyane ariko hari ibintu sinzi niba ariko murimo kunyumva sinzi na murimo kunyumva sinzi niba hari ibintu ntavugira nuko mbibabwiye mwavuga muti uracyariho gute mwambaza ngo uracyariho gute banezegereza nyinshi bakajya bantega abakobwa bakaza umukobwa akazi wanjye rwose akambwira ati ngiye ariko uranyishuye gutya na gutya dere akanyekana ama message akambwira ati uwitwa Dekati yohereje umukobwa wa mbere kambibabwire uwitwa Dekati yohereje umukobwa wa mbere nkikora muri Radio Dis umukobwa bambaraza arambwira ati bari bakunumye nze turyamane ninda nyiza mufate amashusho y'ubwambure bwawe nyatange kwa Dekati navuga wow eh nibakwishyura ngahe tibanyishyura amadolari 200 okay nyanyima mbwira ukuntu wari kubigenza tibari bambwiye nze nyine ebana twiyambara se turyamane tugire gute hanyuma mitengira gute mite mufata aka video utabizi twamaze no kuryamana byarangiye mufata aka video nka Hedecat arashaka kukurangiza arashaka kukuexpose kugira ngo abanyarwanda bakwange babone kuri umuntu mubi wow ndavuga okay bari uko bimeze rero urakoze cyane kubundabuye imana ikumera umugisha uwo ubwo uwo ni uwa mbere 2021 bohereza undi mukobwa nawe mushimire cyane ntiyigeze akora nk'ibyo bari bamutumye nawe yaranyandikira turamenyana natangira arambwira yagowe bite se ndagukunda ngundi ibiganiro byawe ndashaka tuzahure ndabwira nta kibazo tuzahure arambwira ati se ubahe ndahamubwira araza nansanga mu kazi bambe we nawe arabimbwira ambwira se uyu muntu mupfiki navuga se uwuhe hatuye uyu nguyu uko mbona bitameze neza ko mbona bashaka kukugirira nabi uwo mukobwa nawe reka mushimire yigiriye Canada nubwo akiri mu Rwanda ndavuga okay arambwira ngo banyishyuye amadolari 400 ndababwira n'umubare w'amafaranga babaga bishyuye kugira ngo barangize juste ubuzima bw'umuntu imagine kugira ngo umuntu afate amadolari 400 kugira ngo cyangwa yishyure amadolari 400 kugira ngo arangize ubuzima bwawe ubwo namwe murimo murabyumva ibyo ya matsinda yakoraga nshima imana ko ibyo byose imana yabindindiyemo imana ibincishamo bicamo umwaka wa mbere umwaka wa kabiri nawe uraza ndakomeza ndakora sinigize ncika intege kuko hari n'ikiganiro nagiyemo barambaza ngo kubera iki ibintu byose bakuvuga utajya ucika intege icyo kibazo nakibajwe n'umunyamakuru ukora mu isango none ndagira ngo mbabaze ngo uwo munyamakuru yabwirwaga n'iki ko hari ibintu bibi banshyiraho niba bitari bihari nk'uko bavuga ngo naririzaga natatse inshuro nyinshi nagiye ntaka inshuro nyinshi nkavuga ni ariko hari itsinda ry'abantu kandi noneho dukora ibintu bimwe nkavuga ni hari itsinda ry'abantu dukora ibintu bimwe bashaka kunyica bashaka kumfungisha bashaka kunyangiriza ubuzima ariko abo bantu mwababwiye bakarekera nkaca amarenga bagahita babihindura ngo yagwa arimo aririza ngo arashaka attention ko n'abagome bati yagwa arimo aririza arashaka attention ndakomeza nkajya nabaza nkajya nkora ama live nkababwira ni nyabune kari abantu barimo kumunga creative industry biyita ngo ni abantu ba danje biyita ngo ni abanyamakuru bakomeye biyita ngo ariko they are destroying our music industry they are destroying our creative industry uyu munsi uretse ko ari njye wavuyeho nkavuga uyu munsi muramutse mufasha abana b'abakobwa bari muri sinema mugatunga itoroshi mukabaza ati muvugisha kuri muri sinema bimeze gute muvugisha kuri mu muziki aba bana b'abakobwa bose bakora umuziki bakerura bakavuga bati tusabwe ibi cyangwa twasabwe ibi ngibi n'aba ngaba nuko ari njye bageze igenda arambirwa ndavuga ariko ubundi aba bajinga ko tubarusha platform gute batumenyera bakumva ko ngo bagiye ngo kutuzimya no kudusenya urabyumva so nkomeza kubaho muri ubwo buzima kugeza ejo bundi aho noneho nageze igenda avuga nisha bimva numva kwihangana biranze kuko noneho naravugaga ni nari ngeze ku rwego rw'uko noneho banyohererezaho umuntu ngo aze ngo atware umusatsi wanjye ngo bajye ngo kundoga ngo banjyane muri Kongo ngo bandogeshe ngo nsare umuntu akaza nka mugaburira tugasangira nka mwana amafaranga dira ariyo gutwara umusatsi wanjye cyangwa ngo ngo uburoso ngo cyangwa ngo box imagine mwumva abantu turi kumwe dukorana nabo mwumve ibyo ni ibintu byabaye live iwanje ndi kumwe n'umuntu yatumwe umusatsi yatumwe uburoso yatumwe boxa cyangwa umwenda w'imbere
baramubwira batuzagenda utuzanire umusatsi wa Yago. Arashaka kubabwira ati Yago aranyizera, dusige tugenda nansige musanga mu kazi rwose. Yago ni umwana mwiza kandi mubeshya ko ndi umufana we. Ubu ngubu basigaye nyizera, nsigaye njya niwe nkararayo. Ubu ngubu tuba tunasangirira ku meza, urabyumva? Ewana umujene nicaranye nawe, nicaranye nawe, umuntu aranyandikira arambwira ati umuntu muri kumwe witwa gutya na gutya arimo aratanga amakuru yawe aha naha. Uwo muntu wambwiye ibyo bintu ntabwo twari twagahuye, ni baba Big Energy, ni abamarayika Imana yamanuye iravuga ati mujyane murwanirire umuhungu wanjye, dore we ni ikibwa cy'ibero, ntago ababizi ko abantu barimo kumurwanya bayibereye aho yisekera. Aba Big Energy mwese hano muri sha, umva muri abamarayika b'Imana rwose, Imana igibaho umugisha. Njyewe aba Big Energy nta groupe mfite y'aba Big Energy, nta WhatsApp groupe duhuriramo nubwo tugiye kuyishyiraho ubu ngubu, urumva? Ariko nta groupe ihari, nta n'umuntu nabwiye ngo ugomba kuba mu Big Energy. N'abamarayika Imana yizaniye iravuga ati imyaka ine irahagije kuba uyu mujene yarihanganye, igihe cyari kigeze kugira ngo Imana nayirwane yohereza abantu bayo baze bandwanirire, kuko nasheshetse big time. Abantu bakajya bagenda bakicaza abagore, umukobwa akagenda akicara ati Yago yanteye inda aranyihakana. Wow, nkavuga se uyu muntu ko ntanamuzi, no igihe cyarageze nkajya mbona abantu ntanazi. Iki kintu mucyumve neza, ntabwo nzi kwihakana umuntu witwa Brand uwo ngo wavuze ngo namuteye inda. Uwo Brand uwo nguwo ndamuzi, ariko ntabwo namuteye inda, urabyumva? Hari igihe abantu bibaceze nka clout bakabeshya bakagira gute ngo ntabwo bashaka kugaragara nabi. No, uwo muntu ntabwo namuteye inda, bazanye n'uwa kabiri bamwicaza. Nta wundi mwabonye se wa kabiri witukuje akaza akavuga ngo Yago yanteye inda, ngo twasangiye amayoga, ngo arasinda, ngo tumaze gusinda ngo abanteye inda. Kuva navuka n'umuryango wanjye n'inshuti zanjye n'abantu bamba hafi barabizi, kuva navuka ntabwo ndakoze inzoga mu kanwa kanjye, munyumve neza. Kuva navuka nje ntabwo ndanywa inzoga. Abantu twakoranye muri radio dis barabizi, abo twasohokanye barabizi, abo tubana ntabwo ndanywa inzoga kuva navuka mu buzima bwanjye. Iyo nza kuba narazinywe nkazireka, nari kubabwira ati narazinywaga ndazireka. Uwo mugore araza aravuga ngo Yago yanteye inda aranyihakana. Wow, nje ahantu n'abagandi rero narabirebaga uko igihe cyarigeze, narabirebaga nta nubwo byanciraga ishati, nta nubwo byambabazaga, narabiga nkavuga ni ahuko aba bantu bari wiki ku rwego rutabaho, aho bifata bakazana umuntu nawe akabyemera akabikonfesinga ku rurimi rwe. Ariko aba bantu bazabona ishyano, kandi ishyano ryabo riraje kabisa, ishyano ryabo riraje ryageze, bagiye kwandagara, mwumva? Bagiye kwandagara cyane. Umva Yago, hari ibintu twumvise hano hirya muri space. Ngo ari wa mugabo niwe ufata nanjye naje kuri ibyo bintu nyine, numva kuko ntabwo ari ubwa mbere ufite uwo nguwo wangaha wigize umwami w'ama space. Yaraje aravuga ngo muri space ngo hari umuntu wamwemvise, no wamwandikiye muri famiye ngo bishe papa we, aramwandikira ngo wagiye kumufata muri border, noneho ngo ucumbikiye mbese umwicanyi. Iyo informasiyo ayigumana umwaka wose, hanyuma finally ngo mushwanye siko byagenze ahita ajya kubivuga kuri space. Iyo wabivugaho iki aho ngaho cyangwa if you don't want to say? Oya, ndabivuga nta kintu na kimwe ntari buvugeho. Ikintu cyose mushaka kumbaza hano mukimbaze, nta kintu na kimwe ndi butinye kuvugaho. Iyo case guhera 2019 bashatse kumfungisha biranga. Ubwo ngubwo mu guhera icyo gihe guhera 2019 bashaka kumfungisha byanga, banega abakobwa bagira gute, sinsangira nabo, sinywa amayoga, sinywa ibiyobyabwenge, sinsangira nabo, sinjya ngenda mu tubari, sinjya nsohoka, sinjya nta hantu mpurira nabo. Ndi umuntu wo mu rugo, ndi umuntu ukora akazi nkajya mu rugo, nkava mu kazi muri siporo, mu kazi muri studio, mu rugo gutyo, ntabwo nsangira nabo. Iyo case kugira ngo ize bari barantezegereza biranga, bantega under age biranga, bantega abagore bavuga ko nabateye inda biranga, kuko abo bagore bavuga ko nabateye inda iyo baza kuba ari ibyanyabyo bari kujya muri ribu cyangwa se mu butabera, bakavuga bati nyabune ku muntu witwa Yago yaduteye inda aratwihakana, dore ibimenyetso ngibi, ni mumuhamagare dukore DNA.
kuko sinye kuko ni gikwiye gutanga ikirego uwabyaye cyangwa uwatwizu zigise uzukuntu gutwita bimera ni ufite n'ukuri ni ukwiye gutanga ikirego bagakora DNA ibyo byose babonye byanze kamp kigari tuyikubise tuyujuje baravuze ngo turajwigira ngo nabwo turirimba ngo turavibura ngo nabwo turirimba neza ngo birapfuye ngo amajwi ngo niyumvikana ngo ibiki dukubita kamp kigari turayuzuza ari nako ya gotivisho nayikomeje gukora kandi bikorwa n'umuntu umwe babona speed ni god speed nabwiba ho bahita bavuga tuyu muntu tugiye kumushyiraho murder case tugiye kuvuga ko yishe umuntu noneho tugire gute tumufungishe iyi case yo nagazayicika iyo niyo deal yindi yari isigaye reka mbasobanure kuri icyo kintu rero aba bantu nabagome cyane ku rwego rw'uko umuntu ashobora kuba arimo kugravinga afite igikomere bagahita bafatira ku gikomere akavuga ati uyu muntu rero tugiye kumubabaza uwo mujene witwa muri gosamu witabye imana niwe muntu munyumve neza niwe muntu nagize mu buzima bwanje nitaga inshuti muze kunyumva neza niwe muntu ni umujene twakuranye muri karitsiye zimwe umujene twigana primaire yose umujene dukora icya leta cya P6 turagitsinda ku manota yose meza twese tubona ikigo kimwe twese tujya ku kigo kimwe umujene igihe kiragira tujya tunambarana igihe kiragira ndamukunda kuko njyewe ndi bucura mu rugo nta wundi muntu nari mfite nakwita Petit Frere kuko uwo mujene nageze igihe mufata nka Petit Frere wanjye kuko naramurutaga umujene abantu batuzi ahantu hose twiganye barabizi twize secondaire ahantu hamwe muri turonkome dutsinda ku manota meza sana twese twatsize dukurikirana bahita baduha Saint Louis twese baduha section imwe ariyo ya hegi twigana muri classe imwe twararanaga muri doro imwe niwe muntu twagendanaga muri secondaire yanje yose nicyo gikundi nakwita igikundi cyanjye nari nagiraga umuntu umwe uwo mujene bavugaga banshyizeho ubwicanyi so ubwo umujene igihe kiragera mukura noneho turanje secondaire yahise ajya mu cyaro nyine tabagwe ngewe mitangi ngumi Kigali nshakisha ubuzima nirwa naho ngira gute umujene igihe kiragera mbona ku gafaranga ndamubwira yo ngwini Kigali mane ngwini Kigali ko naramukundaga ndabyibuka ko namushingiye business ya miliyoni 9 hari umuntu bahana kuri Twitter witwa Abey yaranyandikiye arambwira ati ya likastowa wigize kugura cyangwa ya kioske waguze hanahanaha ni njyewe nyirayo uwo muntu arabizi uwo muntu ashaka kuba ari nahana arimo kumva ino space umujene namukwe mu cyaro ndamuzana mugurira mushingira business ya miliyoni 9 mushingira likastowa icyo gihe urumva we ntago yari afite izina biba ngombwa ko ambwira ati rero tugiye gukoresha izina ryawe turebe ko ino likastowa abantu bazajya bayizamo tuyita top shutter likastowa abantu babizi bashobora kuba baraganiye nawe ibyangombwa icyangombwa cyo muri RDB cyari kibaruye kuri uwo mujama witwa muri gosamu umuntu waba umwanga ukamushingira business ya miliyoni 9 mudafite ikintu umupfana umuntu waba ushaka kumwica ukamushingira business ya miliyoni 9 mbonero no kubwira abajene bari hano kuri no space umva YouTube iyo yakozwe neza iriho amafaranga ibyo byakozwe neza bifite amafaranga so ubwo umujene igihe kiragera twari turi kumwe Kigali kuko ndabyuka icyo gihe yaratangiye kwinjiza amafaranga menshi ibana likasto wahahiye abantu baza kumugurira tugura ama screen dushyiramo aho ngaho mushyiramo na ka room kandi bazajya baza kurebera umupira abantu bakanywa bakagira gute mwibuke ko njyewe ntanwe ariko twagize ama yoga ibana henze ibiki byose kuko umujene naramukundaga sana n'umuryango urabizi ababyeyi be barabizi inshuti zanjye za z'icyo gihe zinzira zimuzi nange barabizi barabizi niwe muntu nabanaga nawe hano Kigali iyo yabaga yaje niwe twabaga turi kumwe umujene rero igihe kiragera asubira mu cyaro n'ubwa mbere ngiye kubivuga bino bintu kuva nashyirwa ino case y'ubwicanyi n'ubwa mbere ngiye kubivuga umujene kubera ko bavuga yuko ufata ingiye cyo numvishe kuri iyo space bavuze yuko hari umuntu ngo wagiye kwakira kuri border nibyo ndimo kujya kuko upo iyo case y'urupfu rw'uwo muntu yaje barabanje case y'uwo mujama tubana twabanye mugende mushaka ama space uwitwa DJ Brian yakoze mushaka ama space uwitwa Jihad yakoze mushaka ama live Jihad yakoze mushaka ama live DJ Brian yakoze nimudasanga banshyiraho case y'ubwicanyi kuri uwo mujama ngo twabanaga
uwo mujama igihe kiragera atangiye kwinjiza amafaranga menshi ndabyuka ko icyo gihe yavuye i Kigali ambwira ati rero kuko papa we papa w'uwo mujene yari afite abagore babiri noneho mama w'uwo mupeti arapfa apfuye basigara ari abana batatu bavuka kuri uwo mumama nyine witabye Imana ariko papa wabo akaba akiriho abana n'undi mugore ubwo ni mukase w'uwo mujene rero umujene arambwira ati ubutaka n'amazu n'ibiki byose bya mama by'umuryango ni njye babishyizeho kuko niwe mujene wari umunyabwenge niwe wari warize bamushyiraho imitungo arambwira ati rero turi mu rubanza na mukadata ngomba kujya kugira gute gukemura bino bibazo by'ubutaka n'amazu umujene ava i Kigali afite miliyoni imwe n'ibihumbi 500 ajya Tabagwe umujene ageze Tabagwe akajya yinywereka ku kayoga we yaranywaga ajya ahantu yitwa ngo mu gafari gusengerera abajene be bakuranye muri karitsiye bigira gute bamubona amafaranga menshi barangije umujene atashye bajyana nawe kuri moto bamutegerana ku mazi baramwica baramwica bamukura ayo mafaranga bamwambura ayo mafaranga amaze kumwica bamujugunya mu mazi bamaze kumujugunya mu mazi umurambo wabonetse ku munsi ukurikiraho nanjye babarantabaje bati muri gusamu yapfuye twamubonyana mwibuke avuye i Kigali agiye kuburana ubutaka n'amazu n'ibiki izo ni kesi ziba ziri mu mafamiye murabizi mu mafamiye habamo ibintu byinshi umujene mubura gutyo umujene njya kumushyingura mbabaye umujene ngiye no kumushyingura sinanamubona ngo musezere kubera ukuntu bari bamwangije bamuteye umusumari mu mutwe baramwangiza sana urumva icyo gihe iperereza ryarakozwe bafata n'abantu barenga 12 barabafunga ari mu karere ka Nyagatare barabafunga bakora iperereza nyuma iperereza riza gufata ubusa bamwe baravuga ngo twarabeshye we ibiki ariko baza kubona nk'uko iperereza ryabyanzuye riza kubona ko ikibazo kiri muri famiye nose bari gufata famiye bakayifunga baza kubona ko ikibazo kiri muri famiye ari umuntu wo muri famiye wabigizemo uruhare kugira ngo umujene yicwe muri ubwo buryo abo bajene rero bari babonye iby'inda byanze iby'ibiyobyabwenge byanze banshyiriye kesi yo umujene nayo yerekanye kiriyaringe bafatirana igikomere nari mfite barangije baravuga ngo nishe muri gosamu imana ibababarire kuko barambabaje ariko biri dabu njyewe ndimo njyewe nabuze umujene ariko barimo baranshinza ko ari njye wamwishe wow I was like okay ndishejekera iyo kese rero yabo bantu bavuga ngo duhishunga ngo abantu bishe ngo ibiki ngo nagiye gufata abantu ngo kumufare abo bantu bavugwa ntabo nzi first of all iwacu nk'uko nabibabwiye njyewe ndi bucura urabyumva hanyuma abo bantu bavuga ngo ni bene wacu ngo ni abakazi ni ngo bishe umuntu iyo kesi ntayo nzi uretse no kuvuga noneho iyi ya muri gosamu yo nyivuzeho kuko nyizi ibyo bintu nagiye kumva numva barimo baravuga ngo nagiye ngo gufata umuntu ngo wishe ngo ncumbikiye ngo umuntu ngo ibiki ibyo bintu I'm being honest with you ibyo bintu ntabyo nzi abo bantu bavuze ntabo nzi abo bazanye ku masipesi ni abantu bahimbye ni abantu bazanye aho iyo kesi ngo y'umuntu wishwe ntabyo nzi ariko kubera ko bagombaga kunyangisha abantu bagombaga kunshyiraho murder case babonaga iby'abagore byanze babonaga iby'ibiyobyabwenge byanze babonaga imitego yose baneze gereza yanze babonaga abanyarwanda barananze kunyanga baravuga bati reka tumushyireho murder case tuvuge ko yishe umuntu cyangwa se acumbikiye abishe umuntu mbone no kubikiriyaringa iyo story cyangwa abo bantu bavugwa ntabo nzi abo bazanywe bakavuga ngo baranzi ngo nakoze gutya n'ibyo bintu ntabyo nzi ndahiye imana yo mu ijuru ko ibyo bintu ntabizi ibisigaye rero ibibazo ni ibyanyu byo mushaka kumbaza so urumva rero ko hari abantu bafite ibibazo bashaka kubaza cyangwa kwenda gukora comment kuko je suis sûr que urakunzwe cyane ariko nanjye nkoreye comment gato mbese ahubwo ko wavuze ibyo nashaka no kukubaza uvuga ukuntu ni gute impamvu ujya kubona ukumva bari kukwanga bari kukuvuga bari kukugira bate iyo witch hunt mbumva icyo bishaka kuvuga witch hunt ni uguhiga umuntu nyine birarenze it's crazy witch hunt turebe ni full time job wagira ngo ni akazi mu gitondo reka turebe ukuntu twangiza uyu reka turebe ariko murabibona ubu kano kanya mugiye kuri YouTube mukandika ngo yago mugene murebe ibiganiro birenga 100 ngaye maze gukorerwa n'itangazamakuru aba YouTubers batandukanye bicara rwose bashize amanga bakavuga ati yago ni umugome yago ni umwicanyi yago ni imbwa yago mugende mubirebe none se njyewe nta mutima ngira none se njyewe simbabara none se njyewe sindi umuntu nk'amwe
ibyo byose nabikorewe imyaka ine yose barimo kunjomba ibikwasi banjomba ibyuma kugeza igihe umunyamakuru njyewe hari ibintu nababwira bakavuga ngo ndimo ndababeshya ejo bundi nosagirimo ejo bundi rwose abantu barimo kunyangiriza izina bagira gute naraje iwanjye mpasanga umunyamakuru ku meza kandi mpasanga umunyamakuru wakoze ibiganiro birenga ijana arimo kunsebya namusoyesheje itabona iwanjye abantu bari bahari barabizi ubuse nanjye mvuge ngo baza ubuse ntanze kesi muri ribu ngavuga ngo umunyamakuru w'intu yabihakana se kandi hari n'amafoto ya foto wari iwanjye ari iwanjye n'ibyamubayeho kuki se batabivuze nageze igihe cyo gutumwaho abantu ngo baze batware imisatsi yanjye nageze igihe cyo gutumwaho abantu ngo baze ngo banyice ngo baze ngo bajye iwanjye ngo ku rupangu ngo come on ntabwo mwebwe ibintu mwebwe mubona bike buriya nagiye kuvuga narambiwe nagiye kuvuga maze kumva isese n'inyice ndavuga n'aba bantu baranziza iki nakoze iki iki gihugu cy'u Rwanda ese ndi umwana w'igihugu cyangwa ntabwo ndi umwana w'igihugu nageze igihe ndavuga ni maybe ubanza nanjye ntari umwana w'igihugu kabisa nk'uko birirwa bavuga ko ngo ntari umunyarwanda ngo ndi umugande ngo ndi umukonyine ngera n'igihe mpamagara ababyeyi banjye papa na mama yago bese nkubwire I don't think it's not about you uri umunyarwanda upa mu Rwanda either as long as you're a human being they come to you and give you the justice you need so ibyo byo kuvuga ko nuko nyine baba bagira ngo wenda bakugira ariko I don't believe ko batanga ubutabera ku munyarwanda gusa as long uri mu bibazo ahubwo ibyo turaza kubivuga after reka tubanze duhe abantu bafite comment icyo bashaka kuvuga noneho turaza rero kuba proactive kuko ahangaha turi kugera no turebe muri proactivity what can we do ibi bintu bya cyberbullying na responsibility y'abategetsi na accountability y'aba blogger boundaries even byose ifite dufite akazi uyu munsi so reka noneho duha abantu bazamutse ariko turagenda nyine tubikora muri chapter kadutangire hari abantu bazamutse please mufite 1 minute to 2 minutes voilà ikindi nanone ntutangare ninjya kubona uri gushaka kwenda gufata ikiganiro ngo ugishyire ukundi ko tugira ndaza kuguha warning ni if you don't get it ubwo ndahita nkumanura as a listener dutangire numva wazamuye abajo haje abantu benshi rero I don't know ukuntu bakurikirana ndagenda mbakurikirana uko mbabona mu maso yanjye ahangaha okay ku ruhande rero ya go pondat ndabona Rukara, go ahead. Rukara? Okay, ndabona. Okay, nanjye ndashaka gushimira Yago, nkanashimira nawe wateguye space. Ebona ni byiza kabisa twumvisha ibintu byinshi cyane Yago yavuze ibyo yahuye nabyo. Ebona birababaje kabisa kandi nyine twamwumva Imana bari kukwata kari benshi. Bose bagamije gusebya nawe ushobora kuba wa reactinga nabi ukaba wavuga wenda amagambo abantu bakayafata nabi nabyumvishe ni hatari yahuye n'ibitero bya bikomeye ikintu cyo namusaba nyine nakomereza aho akomeze yikorera utuntu twe ibiganiro byiza bifasha abantu naho ibyo abahaters man wa mungani wa big energy buse badutsinda twese natwe tuzajya tumufasha aho tubona bamugabyeho ibitero natwe tubigabe rumva kugira ngo umwana w'umunyarwanda be arekere gukomeza kurengana kabisa birababaje kubona umuntu arengana azira ubusa kabisa njye nicyo kintu navuga aho twiteguye nyine kumufasha Yago kuko akora ibintu byiza yagafasha n'abantu nanjye nyamurikiye ibiganiro bye abahaters man baho kandi muri iyi si birasanzwe Imana kuba umuntu babanga bamuziza ubusa ni ibintu nyine bimenyerewe du ubwo natwe nyine kumufasha nyine tujya tumushyigikira mu bintu byose murakoze reka ndagenda manura abantu uvuze ngiye juste gukora comment gato kuri icyo uvuze Rukara ni byiza kuvuga of course ngo aba haters babaho abo bose nyine you know what it is babaho ariko at the same time numva yuko niyo mpamvu ibi byose biri kuba nuko I believe
sinzi ikuntu byagenze kugira ngo bigire hafi imyaka ine, kandi nanjye nkabaza abantu bakase ngo no ngo nuko ari kwiriza. Nonese umuntu yiriza adafite a cause kugira ngo turebe reaction uko habaye cause. So there is something going on there. Nago mwabona umuntu uri kuvuga ngo surutu mukabigira normal, mukabinormaliza ko hari ugusereza tuzi abanyarwanda ino hari ugusereza very harmless. Okay, wo wiri bikitu ariko ari noneho birenga bihabigeze namwe ukajya analyze ko this is crazy. Umuntu akavuga ati reba bamwibye YouTube cyane bamugize gute bari kuvuga ngo arakora ibi barakora, ukabona kandi n'umuntu ari gutabaza. Bamwe babikora entertainment bakumva ko entertainment, abandi nabo bakavuga ati ubwo ko abantu wa mugani ni uko nyine iyo umuntu abonye abantu bata navuga gute se bata nta butabera cyangwa no action being taken kugira ngo agire umuntu nyine aravuga ati bonanye ngiye kuvuga ariko rero kuvuga bamwe bagashaka kugucirikesha this is wrong. Kubera yuko umuntu aba ari umuntu ntabwo ushobora kumushotora ukumva yuko akicara akabyakira ngo ni uko bimeze. Ntabwo ari uko bimeze. Iyo umuntu ushotoye ugakomeza upusa ugira ngo umuntu aturike. Yes, rero ntabwo twabyishimira ko umuntu ahora yicaye bakakomeza bakamukandagira bakamutuka bakamushyira hasi, umuntu noneho yatangira kuvuga akaba ariho bahagurutse ngo ya itonde ngo ceceka. No, uceceka why? Ariko icyo turi kuvuga ni cyo bwe ngo ibitero biki. Ibyo rero mva nirangaje wa mugani urabizi yuko atari rangaje kuba ariko nicyo kibazo nyine. There is a reason why abantu bari ku butegetsi, I'm sorry, ntabwo ndi kuvuga pike, ndi kuvuga nk'abantu bashinzwe kuzana ordre kuri online bira byose, wenda sometimes batabikora cyangwa wenda bakabikora wenda bigatinda, I don't know what's going on. Ukajya kubona ukabona wa mugana abajene barahagurutse bati you know what, natwe tugiye gukora team yacu twatake contre-attaque. Il faut pas les en vouloir parce que d'un côté aussi il faut aussi agir, il faut donner les guidance guideline, il faut parce que niba umuntu ari gutaka mutabare, absolutely mutabare, muhe accountability ku bantu babikora nka kari. Ikibazo rero nuko bamwe nize koze mu metre ahangaha bamwe baba bari hanze, okay, baba bari hanze bakumva yuko iso intouchable, okay, kuri bo nyine itahagera. Ariko it is wrong actually because nabajije mu metre aravuga ati buriya amategeko hari juridiction, nubwo yaba ari hehe barakomunikana n'abantu baba bari ahangaha tuvuga nko muri Canada cyangwa muri UK. Ikibazo wenda ni uko wenda babigira politike bakabipolitiza noneho bakanga kujya, ariko amategeko arahari akurengera wowe yago n'abandi bose baba victime ya cyberbullying. Arahari ahubwo ni ugukora uko dushoboye kugira ngo abashinzwe kureba ibyo bya umutekano w'abantu bitiriza online aba user bakoresha ibintu bya interinete ubungabunga babe protege ho kugira ngo baturike they lose their shit. Kuko if you lose your shit, I'm sorry for the language, nicyo baba bashaka ofeti nicyo shaka kuvuga. Kubera yuko umuntu akazike ni drama, njye ndabyibuka uriya mugabo witwa Godfather, njye kumuvuga mu izina, I'm sorry, I don't like to say his name but this time I will, yigeze kuvuga yuko iyo yicaye nta muntu umuvuga ni kibazo, ni that's a problem for him ko he has to do anything necessary kugira ngo bamuvuge. Arongera avuga ngo ahubwo ngewe nzajya nishyura n'abantu kugira ngo ngewe bamvuge kuko this is his platform. Platform ye ni drama, platform ye nuko bamuvuga, this is it. Urumva rero nubwo wakora byiza nubwo wavuga bibi we he doesn't give a damn abashaka kukuriraho. So hari byiza akora niko bavuga ngo akora byiza great, ariko ibyo abikora nabi cyane bigatera isesemu. Njyewe ninjiye muri ibi bintu mbona ko ari umuntu w'umuntertainment ndavuga okay great, uriya muntu afite vurema afite gift yo gutaramana abantu bagaseka bakagira, ariko nagiye kubona ndi kubona biri kugenda biba more biteye isoni
ukabona birimo ubugome burenze ukabona birimo ahubwo advocacy bari kuvuga ngo barimo for their own selfish interest ukavuga this is wrong ndavuga nta gushobora kuvuga ngo ugiye ku okay uri kuvugira abantu ariko at the same time ntago ntago il faut connaître ta position en fait uri mu advocate ariko ntago ntago ari wowe uzana ubutabera kandi make sure you don't cross boundaries harantu rero akaza kicaraza abantu akababeshya ngo yango hano ngo muri Amerika ngo barabemerera ngo kuvuga umuntu ngo kinjira mu buzima listen hano muri Amerika barabikoze muzabaza umugore witwa Cardi B ya bara umugore witwa yaramuvuze aramurega amuca amafaranga hara muri Cote d'Ivoire hari umugabo witwa observateur yaragiye abwira undi mukobwa ngo Paula aje ngo arakurike aramujyana muri prison buriya muri Cote d'Ivoire barahagurutse kuko burabuze niba muzi aba Ivoirien n'abantu baba kuri social media a lot aba blogger bafite power iteye ubwoba aba blogger ariko babonye ubutegetsi budashyizeho amategeko abakontrola n'indi ntambara baba bagiye gutegira je vais vous dire moi le père de mes enfants c'était un ivoirien moi je suis aussi ivoirienne par mariage donc je sais de quoi je parle abantu bo muri Côte d'Ivoire bazanye amategeko umuntu ntabwo ashobora kwita yavuze ibingibi abazi yuko bamukurikira kandi bamukurikirana kandi bakabafunga barabafunga kwa kunda yishara agatangwa hari umukobwa hari umugabo bavuze ngo yabwiye n'umugore ngo kuki ngutagira umwana abwira wa umugore umugabo witwa Didi umurapeur afite yararongoye haza umu blogger wo ngo observateur ngo kubera iki ngo atabyara Didi yaragiye aramurega observateur bamuha warning arongeye aragenda abwira undi mukobwa witwa Paula Aje ngo si indwara aryamana n'abagabo kandi ni umu actrice ukuntu yabigenze yaramureze observateur ari muri prison ubu byahaye aba blogueur ukuntu bifata kubera yuko abantu rega bavuga ntabwo bavuga umuntu ukora mu isoko reka nkubwire ntabwo bavuga umuntu ukora umukesiyeri ntabwo bavuga umuturanyi wawe bavuga umuntu urumva ufite a name of a public figure noneho bamuvuga ubwo that's all they need kugira ngo following ize kugira ngo abafollow abaze kugira ngo agire a name niyo rero platform yabo iyo platform yo kuvuga nta kibazo kuko nubundi aba public figure babakeneye media kugira ngo ibavuge as well ariko rero ntago wajya kumvuga none ugashaka kundangiza kugira ngo ntumutwe nsare noneho utangire wa mugani we defend parce que mu gihe iyo umuntu umuturage agiye kuvuga ngo je vais prendre ukuntu nanjye nirengera biba bibi noneho niyo mpamvu uri kuvuga nawe urukaruti ngo ibitero ngo nibongera ngo abahaters ngo natwe tugahe ngo we're gonna head back ibitero duhaguruke kandi that is not what the vision is in Rwanda as you know ntago ari ibitero tuba dushaka guforma yumva ntago ari amatimi yo guhangana ariko unfortunately when tubona nta mategeko ari in place no maybe executed tukabona abantu bari kubatuka gusa kubangiza ntangira umuntu wenda ngo bashyire uretse ko tujye tubabona bamwe ariko tukibaza abandi what's going on you know tuvuge nk'uyu nguyu yago quand même ça fait 4 ans it's been 4 years kandi twarabibonye what is going on what's going on kandi tukabona bari kuri YouTube bari kugutabaza atari na yago hari benshi cyane ntanubwo ari yago wenye nuko yago ari uri kuvuga cyane kuko ni ufite platform nini kandi yabatinyutse ame oui hein yabatinyutse comme un homme ati c'est pas possible je vais pas accepter ça mais oui et vraiment ni bien tugomba ku kumeta en question tukabaza vraiment tukirinda nk'ibi byose nibyo tudashaka ko abantu baba ngo tukore ibitero ngo nabo bakore ibitero kuko nibyo babashaka in the end babashaka kugira ngo hagire habe désordre le plus qu'il y a le désordre le plus on est distrait toi distracted kandi comme nanone wa mugani toi dushaka gushyira Rwanda on the map rero toi dushaka gushyira aba artists bacu on the map ariko ibyo byose nyine they don't give a shit baba bashaka bo ku you know ku
kugira ngo followers babe more babe public ariko ntago babazi impact bari gukora kuri community surtout ya entertainment business. Bon dukomeze nabonye Big Energy yazamutse tumwumve nono ndambara you have a few minutes go ahead. Ok, mwiriwe neza mwese. Mwiriwe. Sonda. Ntabwo tukumva. Amazi.